Murakaza neza mu kiganiro Novisiye rero nk'ibisanzwe, aho dusanzwe tuganira ku makuru y'ibyamamare byo mu Rwanda ndetse no hanze yacyo, ndetse n'amakuru aranga u Rwanda, abami bagiye bakora ba kera ndetse no hanze yacyo n'ibindi bihugu bitandukanye. Bahaye ikaze. Naho icyo musabwa ni ugukora sub, like and comment, share, kugira ngo ibyo dukora bijye bibasha kubageraho buri munsi. Murakoze. Iyo tugeze muri entertainment, tujya mu gihugu cy'Ubuhinde, uhita wumva ijambo filime. Ubundi Ubuhinde ni igihugu gifatwa nk'umwami wa filime hirya no hino ku isi, kuko abagituye bavuga ko gukina filime babifata nk'umuco wabo. Ubundi mu Buhinde hari abakinnyi b'amafilime batandukanye kandi b'ibyamamare. Gusa uyu munsi tugiye kwibanda umwe ku muntu urenze rukumbi, umusore uteye neza, ukundwa n'abakobwa hirya no hino ku isi, ukina amafilime agakundwa cyane. Uwo nta wundi, ni uwitwa Tiger Shroff. Ese ubundi Tiger Shroff amazina ye nyakuri yitwa nde? Ese yavukiye he? Yakuriye mu buhe buzima bwatumye azamuka akaba akina amafilime agakundwa cyane hirya no hino ku isi? Ubundi Tiger Shroff amazina ye nyakuri ni Jay Hemant Shroff. Nk'uko twabibabwiye, ni umukinnyi wa filime, akaba umuhanga w'umubyinnyi, ndetse akaba n'umunyamuryango mu mikino ngororamubiri ukomoka mu Buhinde. Ubundi Tiger Shroff yavutse ku itariki ya 2 Werurwe 1990, avukira mu mujyi wa Mumbai, akaba ari umuhungu wa Jack Shroff, umukinnyi wa filime w'icyamamare, ndetse na nyina Ayesha Dutt, umuyobozi w'ibikorwa bya sinema. Tiger Shroff afite mushiki we witwa Krishna Shroff, ndetse nawe akaba ari icyamamare, akurikirwa n'abantu hirya no hino benshi barenze ku isi ku mbuga nkoranyambaga ze. Tugiye kureba: ese Tiger Shroff yakomotse hehe? Yize ayahe mashuri yatumye azamuka akaba ari umuntu ukunzwe hirya no hino ku isi muri rusange? Ubundi Tiger Shroff cyangwa se Tiger afite inkomoko ivanze. Ku ruhande rwa se afite inkomoko ya Gujarat na Turukiya, naho ku ruhande rwa nyina afite inkomoko ya Bengali na Bublig. Yize mu mashuri ya Besant Montessori School na American School of Bombay i Mumbai. Nyuma yaho gatoya yagiye muri Amity University i Noida, ariko ntiyayirangije. Ese tugiye kwibaza ko atarangije université, ese umwuga wo gukina sinema yawutangiye ryari? Byagenze gute? Ubundi bivugwa ko Jay Hemant Shroff cyangwa se Tiger Shroff yatangiye umwuga wa sinema mu mwaka w'2014, akina muri filime ye ya mbere yakinnye yiswe Heropanti, aho yagaragaje ubuhanga mu mikino ngororamubiri ndetse no kubyina. Si ibyo gusa kandi, yakomeje kugaragara mu zindi filime zakunzwe nka Baaghi igice cya mbere yakinnye mu mwaka w'2016, iyindi ni Baaghi igice cya kabiri yakinnye mu mwaka w'2018, ndetse n'indi filime yakinnye n'icyamamare cyane tuzi nka Hrithik Roshan yitwa War, bakinnye mu mwaka w'2019. Si ibyo gusa, nyuma kandi yaje gukina na filime yitwa Baaghi igice cya gatatu mu mwaka w'2020, birumvikana na ejo bundi vuba. Tiger Shroff yamenyekanye cyane kubera ubushobozi bwo gukora ibikorwa bikomeye byo mu mukino ngororamubiri no kubyina, ndetse no gukina mu buryo bw'umwuga. Ese tugiye kwibaza ko Tiger Shroff ko ari umukinnyi mu byo gukina amafilme, ese tugiye kureba mu mikino ngororamubiri ho arenze bingana iki? Ubundi Tiger Shroff cyangwa se Jay Hemant Shroff yatangiye kwiga imikino ngororamubiri afite imyaka 4, yiga wushu ndetse na taekwondo. Ahanini ahanurwa n'icyamamare gituruka mu gihugu cya China, Bruce Lee. Mu mwaka w'2014 Tiger Shroff yahawe ceinture noire ya gatanu mu mukino wa taekwondo nk'ikimenyetso cy'ubuhanga bwe muri uwo mukino. Ese tugiye kwibaza ngo imibereho ya Tiger Shroff mu bukungu yitwaye gute? Ubundi nk'uko raporo zitandukanye zibivuga, umutungo wa Tiger Shroff ubarirwa muri INR 248, ko hafi miliyoni 30 z'amadolari y'amanyamerika. Ubundi Tiger Shroff yinjiza amafaranga atandukanye binyuze mu gukina filime, kwamamaza ibicuruzwa n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi. Akarusho, afite inzu y'agaciro i Mumbai ndetse n'indi iherereye i Pune ndetse n'imodoka zihenze cyane. Ese ubundi Tiger Shroff imyitwarire ye iteye ute? Ese imyemerere ye igenda imeze ute, cyangwa se yemerera mu yihe mana? Ubundi Tiger Shroff ni umuyoboke w'idini ya Hindu, akagira ukwemera gukomeye muri Shiva. Akenshi afata umwanya wo gusenga no kwiyiriza ubusa ku wa mbere ndetse no mu gihe cy'ibirori bya Mahashivratri. Azwiho kutanywa inzoga no kutanywa itabi, ndetse akagira ubuzima bwiza kubera imyitozo ngororamubiri akora buri munsi. Ese twakwanzura tuvuga iki kuri uyu musore Tiger Shroff? Ubundi Tiger Shroff ni umwe mu bakinnyi ba filime bakunzwe cyane mu Buhinde. Azwiho ubuhanga mu mukino ngororamubiri, kubyina no gukina filime z'ubutwari. Afite impano zitandukanye ndetse akomeje kwagura ibikorwa bye mu ruganda rwa sinema no mu bindi bikorwa by'ubucuruzi. Ntabwo twasoza tudashimiye umuntu waduhaye umwanya wacu wo kudukurikira kugeza video yacu itangiye ndetse no kugera irangire. Twasezera tubibutsa gukora subscribe, share, comment ndetse na like, tukanababwira yuko imvura igwa isubira. Murakoze.